twakumvikana uzajya usubiramo ibyo mvuze sibyo ngaho tangira yemereje amagaza yacu maze kumva icy'amategeko amategeko ategeka abashyingiranywe abategeko abantu bashyingiranywe ategeka abashyingiranywe abategeka ategeka abashyingiranywe ategeka abantu bashyingiranywe nemeye nta gahato nemeye nta gahato kowe wowe uvuga ibyo mvuze Nizeyimana Julienne reka dufashanye none se ubwo murumva twakumvikana gute buri wese rwose naceceke dukomeze dukeneye gufasha uyu mugeni buri wese rwose urimo kuvuga yigaye buri wese wumva arimo kuvuga yigaye ko arimo kutubangamira wese urimo kuvuga ajya yumva yigaye ko arimo kubangamira abandi ngareka dutangire ujye usubiramo ikintu mvuze ngaho utangire yabiringiyemana zayaba maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe ategeka abantu bashyingiye abantu ntabwo birimo ategeka abashyingiranywe ategeka abashyingiranywe subiramo ategeka abashyingiranywe ategeka abantu bashyingiranywe mubarizariya sibyo umbara umudamu wawe rero umba madamu ni njye urimo kuvuga ndavuga nawe ukamuyobya sibyo wowe ceceka azajya asubiramo njyewe ibyo mvuze sibyo ategeka abashyingiranywe zamura akaboko se kandi ategeka abashyingiranywe noneho ubwo ngiye kujya mvuga ijambo rimwe ari jye usubiramo ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato kowe Nizeyimana Julienne umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya
Cyangwa se mu gihe yitabye Imana itegeko rikwemerera ko ushobora kongera gushyingirwa niyo mpamvu rero tubatuma icyemezo cy'uko mukiri ingaragu nari mbabwiye ko tubasubiriramo cyangwa se tubibutsa kubyo bari barabigishije ibikubiye mu itegeko rigenga umuryango n'abantu aho tureba uburenganzira ndetse n'inshingano kubashakanye mu rugo rero umugore n'umugabo banganya uburenganzira umugore atazumva ko afite uburenganzira buruta ubw'umugabo mu rugo cyangwa se umugabo akumva ko afite uburenganzira buruta ubw'umugore mwembi mu rugo uburenganzira burangana n'inshingano kandi zirangana n'ibishingano zingana rero bivuge ko mugomba gufatanya byose mu rugo mugafatanya haba gushaka ibitunga umuryango gukemura ibibazo bishobora kuvuka mu rugo no gushaka ibisubizo by'urugo ibyo byose umugore n'umugabo barabifatanya ntabwo rwose bikwiye ko umwe yavunisha mugenzi we dusanga umugore yicariye hariya gusa umugabo akaba ari we ukora ibintu byose byo mu rugo ari gushaka ibitunga abana ari gushaka menerivare ari gushaka ibitunga urugo byose byose ngo umubone ari umugabo ubikora cyangwa se ngo umugabo nawe yiyicarire yumve ko izo nshingano ari umugore wenyine ugomba kuziharira oya ntabwo mukwiye kuvunishanya mukwiye gufatanya byose ibyo mu rugo byose umugore n'umugabo bakwiye kuba babifatanya hakabamo ubwuzuzanye n'uburinganire mu rugo hagati y'abashakanye icyakora mu gihe umwe yashobora kugira imbogamizi yatuma atabasha gukora yatuma atabasha kuzuza inshingano mu rugo mugenzi we yihariye izo nshingano kuko nyine haba habonetse imbogamizi kuko ni urugero umugabo aramutse arwaye mu rugo ntabwo umugore azanga kugira icyo akora ngo kuko umugabo atamufashije kandi arwaye yagize nyine imbogamizi yatumye atabasha gukora cyangwa se kugira undi musanzu yatanga mu rugo n'icyo gihe nyine habaye imbogamizi ariko umugore n'umugabo bakwiye gufatanya gutunga cyangwa se no gukuzuza inshingano zose z'urugo indi nshingano rero mbibutsa kuzafatanya ni inshingano yo kurera abana muzabyara umwana niba agize amahirwe yo kugira ababyeyi bombi mukwiye kuba mufatanya iyo nshingano kuko no kubyara buriya muba mwafatanyije ntabwo umwana ashobora kuvuka atabonetse umugabo n'umugore niba rero mwafatanyije kubyara no kurera mukwiye gufatanya kurera abo bana iyo tuvuze kurera rero buriya haba hakubiyemo ibintu byinshi hari ukubonera umwana ibimutunga hari ukumushakira imyambaro hari ukumujyana mu ishuri hari ukumushakira uburyo bwo kwivuza hari ukumurinda ihohoterwa yahura naryo ibyo byose ni ukurera umwana umugore n'umugabo bakwiye kuba babifatanya ariko nkababwira ngo igisumba ibindi byose icy'ibyo byose bishingiyeho ni ukumuha uburere bukwiye umwana wamujyana mu ishuri ryiza wamugaburira neza ariko mu gihe utamuhaye uburere birangira byose ntacyo bimumariye rero nagira ngo mbibutse kuzarera abana nabo bazigirira akamaro kurera umwana rero umuha indangagaciro birasaba yuko nawe uzaba umwereka urugero rwiza kubwira umwana ibintu udakora biragoye kuba wabwira umwana ngo iyo umuntu agiye kurya arabanza agakaraba kandi nawe abibona ko utakarabye ni byiza rero ko ababyeyi muhora urugero rw'abana kugira ngo ibyo mubigisha nabo babibona mu muryango kuko buriya ibyinshi umwana abikura mu muryango iwabo ntimuzarindire ko umwana azajya gufata ibyo abonye hanze imico yo hanze muzareka imico myiza yigire iwanyu
ururimo azasanga muvuga nirwo muzavuga imyitwarire abo ni wabo ni yakurana imico abonana ababyeyi niyo akurana reka rero muzarera abana nubwo abana azaba ari abanyu ariko muzibuke ko umwana ari n'uwo muryango akaba n'uw'igihugu muzamu rero kugira ngo azigirire akamaro akagirire umuryango mugari ndetse n'igihugu muri rusange kuri uyu munsi rero abageni twongera kubibutsa ibigendanye n'imicungire y'umutungo umutungo w'abashakanye buriya iyo umuntu akiri wenyine cyangwa se ngo akiri ingaragu umutungo ucunga uko abishaka umutungo ufite ushobora kugurisha ushobora kuwutanga ukawuhereza ushaka ushobora kuwukoresha uko ushaka ndetse n'umugishakiye kuko ni umutungo wawe wenyine ariko iyo wisuka umutungo w'umuryango uba ukwiye kuganira nabo muwuhuriyeho imikoreshereze yawe abashakanye rero mu rugo umugore n'umugabo bakwiye kuba barabwaniriye cyangwa se hari ibyo bumvikanye ku micungire y'umutungo bazabona kugeza uyu munsi rero mu Rwanda hari uburyo butatu bwo gucunga umutungo ku bashakanye hari ivangamutungo rusange hari ivangamutungo muhahano hakaba n'ivanguramutungo risesuye iyo uhisemo ivangamutungo rusange ubuhisemo iki iyo uvuze ngo twahisemo ivangamutungo rusange bivuze iki bivuze ko abashakanye biyemeje kuvanga umutungo wabo wose bakavanga umutungo bari bafite batarashakana bakavanga uwo bazabona bamaze gushakana impano inshuti zishobora kubaha umurage ababyeyi bashobora kuba baraguhaye cyangwa se niwo bazaguha inguzanyo waba warafashe cyangwa iyo uzafata ibyo byose mukabivanga buri wese akagira uruhare rungana n'urwa mugenzi we kuri uwo mutungo iyo bavuze ivangamutungo rusange nta mutungo w'umugore uhari cyangwa umutungo w'umugabo oya ni umutungo w'umuryango ni handi usanga umugore afiteho 50% n'umugabo afiteho 50% iyo mwahisemo ivangamutungo rusange ntabwo uvuga ngo iyi nzu ni iyanjye ngo kubera yuko ngo ni ngiye watsi deni ryo kuyubaka oya nibyo koko watsi deni ryo kuyubaka ariko mugiye gushyingirwa mwahisemo ari mwarahisemo ivangamutungo rusange ugasanga umugore arimo kujya impaka n'umugabo ngo mu bintu ngo uvuga ngo iriya sambu yo ntago ngo uyireba ngo nta n'ubwo ifite uruhare ngo kubera yuko ngo ni papa wanjye wayimpaye papa wawe yarayiguhaye ariko ugiye gushyingirwa wahisemo ivangamutungo rusange ubwo iyo sambu n'uwo mwashakanye ayifiteho uruhare rungana n'urwawe ibyo ni byo bita ivangamutungo rusange umugore aba afite uruhare ndetse n'uburenganzira bingana n'iby'umugabo ku mutungo ni 50% 50% utarebye ngo ni ngiye winjizaga byinshi ngo uyu nguyu yinjizaga bikeya uburyo bwa kabiri bwitwa ivangamutungo muhahano ivangamutungo muhahano muhisemo kuvanga umutungo mubonye mumaze gushakana ariko umutungo mwari mufite mbere mutarashakana buri wese arawucunga uko abishaka nuwe ku giti cye umwanditseho 100% nicyo bita ivangamutungo muhahano ni igihe abashakanye bahisemo kuvanga umutungo babonye bamaze gushakana ariko umutungo bari bafite mbere batarashakana buri wese nuwe ku giti cye ntabwo mugenzi we awufiteho uburenganzira iyo muhisemo ubwo buryo rero bwitwa ivangamutungo muhahano dusaba umukobwa ko aza akandikisha imitungo yari afite n'umuhungu akandikisha imitungo yari afite kugira ngo hatazagira uwiyitirira imitungo ya mugenzi we kandi mwarasezeranye mugavuga ko muzakoresha ivangamutungo muhahano ubuhagize uramukahisemo ivangamutungo muhahano
ubakakanya ndimo kwigisha saa tanu n'igice ubwo buri wese umutungo afite niwe ku gitiki mugenzi we nta ruhara ufitewe ariko mukanya saa sita n'igice mumaze gushyingirwa ubwo umutungo muza kubona ku vizo saha mumaze gushyingirwa ni umutungo musangiye ni umutungo buri wese afite w'uruhare rungana n'urwa mugenzi we ariko imitungo wari ufite utarashyingiranwa na mugenzi wawe ni imitungo yawe ku giti cyawe uburyo bwa gatatu bwitwa ivangura mutungo risesuye muravangura mu buryo busesuye iyo wahisemo ivangura mutungo risesuye ni ukuvuga yuko mu rugo ni umugore n'umugabo ku mitungo buri wese afite umutungo w'umwanditseho ijana ku ijana mushobora kuba mufite amazi atatu mu rugo iri akaba ari y'umugore umwanditseho ijana ku ijana iri akaba ari y'umugabo umwanditseho ijana ku ijana iri yasamba imwe n'iy'umugore indi n'iy'umugabo ni ukuvuga ngo ku mitungo buri wese aba afite imitungo y'umwanditseho ijana ku ijana nujya no kuyigurisha ntawe uzakubwira ngo mugenzi wawe naza gusinyira kuko ntabwo bimureba ntabwo bimureba ni umutungo wawe nujya no muri banki kwakaho inguzanyo ugatangaho ingwate wa mutungo ntawe uzakubwira ngo mugenzi wawe naza gusinyireho kuko nuramukunaniwe no kwishyura ntabwo banki izareba ku mutungo w'uwo mwashakanye banki izareba umutungo wawe kuko ukwanditseho ijana ku ijana uwo mwashakanye uwo mutungo ntacyo umurebaho twaza gusaba abantu barimo kudusakuriza batuza tugakurikira ibyatuzinduye uyu munsi tworoherane kugira ngo ibiganiro bigende neza nababwiraga ngo ivangura mutungo risesuye buri wese abafiteho umutungo umwanditse w'ijana ku ijana mugenzi we nta ruhare aba ufiteho wawugurisha wawutanga ni uburenganzira bwawe nta gusaba uruhushya uwo mwashakanye kuko mwahisemo ivangura mutungo risesuye ubwo buryo bwose uko ari butatu rero buremewe abashakanye cyangwa se abagiye gushakana bahitamo bumwe bumva bubanogeye ku mahitamo yabo twebwe ntabwo tuguhitiramo ngo uzakoresha uburyo waramutse kutugisha inama twakugira inama mu bigendanye n'ibyo ngibyo ariko ntabwo duhitiramo umuntu uburyo azakoresha mu gucunga umutungo n'uwo bashakanye nababwiye ivanga mutungo rusange muhitamo kuvanga ikintu icyo ari cyo cyose buri wese akagira uruhare rungana n'urwa mugenzi we ku mutungo mbabwira ivangamutungo muhahano muhitamo kuvanga umutungo mubonye mumaze gushakana ariko umutungo mwari mufite mutarashakana buri wese awucunga uko abishaka n'uw'umuntu ku giti cye uwo wari ufite mutarashakana mbabwira n'ivanguramutungo risesuye muhitamo kuvangura mu buryo busesuye umugabo akagira umutungo we n'umugore akagira umutungo we abageni rero tubabaza uburyo bazakoresha iwabo mu gucunga umutungo ikindi ni uko itegeko ryemera ko mu gihe mwembi mubyumvikanaho kandi mukaba mumaze yibura imyaka ibiri mubanye mu buryo bwemewe n'amategeko mushobora kujya guhinduza uburyo bw'imicungire y'umutungo mwari mwarahisemo ushobora kuba umaranye n'umugabo imyaka icumi mukabona uburyo mwari mwarahisemo rwose ntabwo bukiberanye n'urugo rwanyu iyo mwembi mubyumvikanaho mujya gusaba ko muhinduza uburyo bw'icungamutungo mwari mwarahisemo mupfa kuba mubyumvikanaho mwembi kandi mukaba mumaranye yibura imyaka ibiri mubana nk'umugore n'umugabo byemewe n'amategeko abageni rero turababaza ngo mwebwe iwanyu muzacunga umutungo mukoresheje ubuhe buryo abahisemo ivangamutungo rusange zamura akaboko ntuzamure kubera ko bagenzi bawe bazamuye nutabyumva umbwire ngo usubiriremo subiriremo kugira ngo uhitemo ibintu utumva bakameramani bari imbere yanjye hano murankingirije ntabwo ndimo kureba iyo umugabo azamuye umugore atazamuye si ubwo twamenya bahisemo iki mube muretse kumanura ntabwo bigoranye tubanza kwitegereza tukareba neza murakoze
Haruwa ya hisemu wundi buryo butarivanga mutungo nkaba ntamubonye. Ndabona mwese mwahisemo ivanga mutungo rusange. Impamvu tubibabaza rero tubyandika mu bitabo by'irangamimerere. Tubyandika mu bitabo by'irangamimerere kugira ngo haramutse hagiye impaka abashakanye bakajya impaka